Yo, Boogie! Zahite man. Yo, Fresh. Wey, wana. Ko man, uzi ko man utumye man akagabo kanjye man kajyaga ni bolo none ukaba utumye mwica man. Oya da. Umvuze kurya ndibuka. Uribuka kera? Tukiragira ingurube wakinuwe. Hanyuma. Tujya dufata ibintu by'ibijumba tugasimba mu bintu by'ibikoti. Uranyibukije nk'ahambere. Dore rero kera njye nawe mfite amakakama aza akagera ahaguye. Kubera iki? Kurundamo ibijumba. Noneho hari n'igihe nabifataga kagunira mwana. Will you keep quiet? Nabaga narafashe ibisambusa bifite n'ibisosi nkasukamo nkajya nsimbamo ibisambusa. Wagiraga inda mbi, ndabyibuka. Ugira inzara iragatsindwa. Wagize iyo rero. Noneho rero reka muterese. Ejo bundi nagiye i Kigali. I Kigali. Gusura famille nyine tu. Nkagenda. Bari batetse inyama n'ifiriti. Inyama. Inyama n'ifiriti. Noneho ukuntu byagenze, bashyize inyama ku meza. Noneho ndabacunga bari guteka hanze. Ndagenda ahita niba inyama. Nari nambaye yakabutura yanjye y'ikaki. Noneho ndangije inyama iba irataka. Uvuze inyama, uvuze inzara inyamira. Uvuze inzara inyamira. Oh, Uvuze inyama inzara iraza we. Nayo mbonyeho nera story y'ibiryo. Oh, inzara we. Ese man. Inzara. Inzara we. Inzara? Inzara. Ese urashonje? Inzara zirangije. Ariko inzara mfite bazanye ababyeyi yasosotsemo ntabwo ari inzara. Ayiwe data we, mbega inzara we, wajya nsaba zimu batanu. Data we. Yega inzara mwoka byara ye baba we. Yega inzara man. Ikibazo cyambabaje ngiye gupfa nariye ingaro z'inkoko yanjye. Oya nta, oya, ntabwo zingaro z'inkoko za kereka bakwahiriye cyangwa bakagutobera sonde. Ayiwe data. Naho inyama y'inkoko z'ingaro ntabwo zaguhaza pe. Wetin be this? Wetin be wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Ayiwe data we, mbega Blood of inzara Jesus. we. Blood of Jesus. Buzana icyarire n'umuba w'urubingo ye baba we, arapfuye. Mr. Jiro Empire.